urukundo Imana idukunda rutuma isura n'amabanga yo mu mutima wacu. Haleluya! Bamwe bagiye kuvuga ahantu Yesu avuka byaratangiye, bagiye gukonfuzinga abantu batubwira ko ari umunyafurika, abandi bagiye kuvuga imirimo yakoze itanditswe muri Bibiliya, abandi ibi ndabyerura ntabwo mbivuga mbigize ubwiru kuko isi irihuta nitubiceceka muzabibwirwa n'ababivuga nabi, abandi abingize tutize umusaraba mumenye iby'imbabazi za Yesu. Abantu bo ni abantu, abantu ni abantu. Umuntu akwicura uhagaze, umuntu akuvuga nabi muri kumwe ntacyo mupfa, umuntu akurwanya muhuriye mu murimo wa Kristo. Abantu ni abantu, ariko urukundo rwa Kristo. Abantu bageze mu gihe cy'impaka, abantu bagiye kuba confused, bagiye kugira urujijo kuri Kristo. Ariko mwebwe mugumwe kuwo mwamenye utaragirwa impaka nonaha. Kubera iki? Ijwi ry'umukanguzi. Haleluya, haleluya. Mahoro ya Kristo abe muri mwe. Reka dusangire ijambo ry'Imana mu gitabo cy'ibyahishuwe. Byahishuriwe Yohana igice cyaho cya kabiri. Byahishuriwe Yohana igice cya kabiri. Turasoma duhereye ku murongo waho wa mbere. Igice cya kabiri, igitabo cy'ibyahishuwe. Aravuze ngo wandikire marayika w'itorero ryo muri Efeso uti, ufashe inyenyeri ndwi mu kuboko kw'iburyo, akagendera hagati y'ibitereko by'amatabaza abirindwi by'izahabu, aravuga aya magambo ati, nzi imirimo yawe n'umuhati wawe no kwihangana kwawe, kandi nzi yuko utabasha kwihanganira abanyangeso mbi, nuko wagenzuye abiyita intumwa kandi atari zo, ukabona ko ari abanyabinyoma, uzi kwihangana kandi warenganirijwe izina ryanjye ntiwacogora. Ariko rero mfite icyo nkugaya, nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere, nuko ibuka aho wavuye ukagwa, wihane ukore imirimo nk'iya mbere, kuko nutabikora nzaza aho uri nkura igitereko kitabaza cyawe ahacyo nutihana. Gatandatu, ariko rero ufite icyo ngushima, nuko wanga imirimo y'Abanikorayiti iyo nanjye nanga. Ufite ugutwi niyumve iby'umwuka abwira amatorero, unesha nzamuha kurya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo kiri muri paradizo y'Imana. Amen. Ndabasaba dusoreze mu rwandiko nanone Pawulo yandikiye Abefeso, rwandiko rwandikiye itorero rya Efeso, ni igice cya gatatu, ni nimero y'urupapuro rw'ijana na mirongo icyenda na gatandatu, igice cya gatatu. Dusome duhereye ku murongo wa 19, Abefeso 3:19. Aravuze ngo mumenye n'urukundo rwa Kristo ruruta uko rumenywa, ngo mwuzuzwe kugeza ku kuzura kw'Imana. Nuko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose, nk'uko imbaraga zayo ziri zidukoreramo icyubahiro kibi cyayo mu itorero no muri Kristo Yesu kugeza iteka ryose ry'ibihe bidashira. Amen. Akire neza iri jambo ku bwa Kristo Yesu. Dushimiye Imana yongeye kuduha umugisha w'iki gitondo cya nibature. Imana ishimwe. Birashoboka ko hari abantu batangiye tutasozanyije nabo, kimwe n'uko hari abantu basoje tutatangiranye nabo. Byose Pawulo yaravuze ngo hamwe n'ibitugerageza Imana ijye iducira akanzu. Imana ishimwe ko mwatwaranye mukaba muri aya materaniro, kandi n'ibindi bihe byose Imana ijye ikomeza kubashoboza. Nkunda kubivuga, nibature n'isengesho riba mu byiciro bibiri bigize igihe. Nibature itangira ari nijoro,
igasoza ari ku manywa mbese ibyo bintu mujya mubimenya itangira ninjoro igasoza ku manywa nkunda ijambo Yesu yavuze kuri ayo masaha yaravuze ngo ntabwo Imana izabura kurengera intore zayo zitakira manywa nijoro Imana rero yumve gusenga kwanyu ari mwe muri hano mu iteraniro mu rusengero rwa Gatenga n'abari online Imana ibahe umugisha Imana ishimwe ndagira ngo tuganire ku rukundo rw'Imana nimara kubivugaho gatoya nsenge n'ubundi nta warumara Billy Graham yarabiririmbye aravuga ngo kandi uko ikunda umwana wayo nanjye niko inkunda ndakwiriki aravuga ngo nari umugome maze ampa Yesu ngo mbambirwe ku musaraba Imana ihimbazwe urukundo turusomye mu gitabo Paulo yanditse yandikira aba Efeso ariko dusomye n'igitabo kibyahishuriwe Yohana uyu Yohana yari umugabo wabanye na Kristo aba bugufi bwa Yesu Yesu aramwiyegereza aramucura kugeza ubwo Yohana yamaramaje aba umukizwa ndibuka ntangira nababwiye amateka ya Yohana ubundi Yohana biravuga ngo Uwiteka yongeye kutugirira ubuntu Bibiliya ivuga ba Yohana 4:3 ivuga Yohana umubatiza ariwe baciye igihanga ikavuga na Yohana wahimbwe Mariko ariwe wanditse ubutumwa bwiza bwa Mariko ubutumwa bwiza bwa Kristo bwanditswe na Mariko ikongera no kuvuga Yohana uyu nguyu mwene Zebedayo wagiraga nyina witwa Gasarume yari umubyeyi nawe wakurikiranye Kristo kuko mbere yuko babwirizwa ubutumwa bwiza na Yohana umubatiza ko Yohana uyu wanditse byayishuwe yumvise ubutumwa abwumviye mu kanwa ka Yohana umubatiza ariko mbere yo kubwumva bari barabwirijwe n'igitabo cy'umuzingo w'ubuhanuzi bategereza ibizaba biringiye ibizaba bya Kristo nibyo Paulo yise ibyiringiro yarabivuze abibwira Abefeso aravuga ngo mwari mu isi mutagira Imana rurema aravuga ngo mwari abashyitsi n'abasuhuke ku masezerano aravuga ngo ntimwari ubwoko ariko mwigijwe hafi n'amaraso ya Kristo Yesu Imana ishimwe avuga rero ngo nta byiringiro by'ibizaba twari dufite ibyiringiro ni igitabo cy'ubuhanuzi bitaga ibyiringiro kuko cyari kirimo ibizaba by'Imana rero kuri twebwe cyangwa ku banyamahanga ntabwo bari bafite ibizaba by'Imana kuko nta mana rurema twari dufite ariko Imana ishimwe idukundira muri Kristo Yesu iduha ubucunguzi kugira ngo natwe turaganwe n'abera bose Imana ihabwe icyubahiro rero Paulo yabyise ibyiringiro Yohana umubatiza yasomye Yohana intumwa yasomye igitabo cy'ubuhanuzi abonamo ivuka rya Kristo nimusoma igitabo cya Yesaya yavuze uburyo Yesu azavuka byose arabirambura avuga ko ahazavukira simatindaho musomye igice cya 9 yavuze amagambo akomeye muri Yesaya aravuga ngo duha umwana w'umuhungu yatuvukiye azitwa igitangaza Imana ikomeye data wa twese umwami w'amahoro aravuga ngo ubwami bwe buzagwira ku ntebe ya Dawidi gutegeka kwe n'iby'iteka ryose aramuvuga ageze 5:3 avuga ishusho izabigaragara muri Kristo aravuga ngo yari umunyamibabaro wamenyereye intimba abantu benshi ntibazamwitaho aribo yaje ashaka aravuga ngo imibabaro ye Mana ishimwe imibabaro ya Kristo niyo soko y'umunezero wacu aravuga ngo mu mibizimba ye niho adukirisha kandi igihano kiduhesha amahoro cyari kuri Kristo Yohana yumvise ibyo byose yizera Yesu ataramubona amwizera atarahura nawe ngo buke yumva Yohana umubatiza ari kubwiriza avuga ngo nimugorore inzira z'Uwiteka mu mwambaze bigishoboka ko abonwa abantu benshi basomye n'abateologe Yohana umubatiza bamwita ijwi ry'urangururira mu butayu yahagaze mu butayu abwiriza ubutumwa bwiza Yohana mwumvise aravuga ngo uvuze naramusomye mu bizaba by'Imana aravuga ngo mpa makuru y'imvaho ya Kristo mujye mugira amatsiko yo kumenya makuru ya Yesu Imana ishimwe njyewe narakira n'agakiza
nigeze nagira umugisha wo gukandagira mu gihugu cya Isiraheli muri iyo periode ntarakira agakiza nsura ahantu hamwe bitirodi niho mwebwe mwitirode bari njya gusoma ibitabo soma igitabo numvamo Kristo niba ari inkuru iryoha inkuru ya Yesu iraryoha uretse abantu bigira bigoyiste ugasanga umuntu n'intagondwa yabaye umuheza nguni ariko inkuru ya Kristo kuyibwira buri muntu wese niyo yaba atarakizwa iyi nkuru iraryoha nasomye ubutumwa bwiza bwa Kristo reka nange mere nka Martin Luther niwe wasomye ubuntu bwa Kristo asomye urukundo n'imbabazi yari yiherereye mu isomero avuze induru ashyira urushyi ku munwa ari Vatican arataka aravuga ngo menye neza ko imbabazi z'Imana twazihawe ku bw'urukundo haravuga ngo kandi nta kindi kiguzi kigeretseho ngo Kristo yabikose ku bw'ubuntu ngo amaze kumena amaraso igitambo kiba kirabonetse Martin asohoka avuze induru kandi ku ntebe y'ihongerero hari intebe y'ihongerero icyo bita indulgencia uwakoraga icyaha yatangaga ikiru akigura akagura imbabazi Martin Luther aravuga ngo ntimwongere kugura imbabazi nyabihange Gorigota zarabonetse Yesu yarazitanze nimwumva urukundo rwa Kristo ruruta byose Pawulo abwiye Abefeso ngo murumenye kuruta uko rumenwa Imana ishimwe nimusoma hejuru aravuze ngo mumenye n'urukundo rwa Kristo ngo umurambararo ngo w'igihagararo ngo n'ikigepfo reka nivugire kuri aka kajambo gato ya kw'ikigepfo urabona urukundo rwa Kristo iyo rutamanuka rujya ikigepfo yari kutugeraho ati kwamanutse ruzi naha pe na buduruka rimu rumugeraho ndakizwa none turi kumwe muri niba turi ni urukundo rwa Kristo bibaye amagambo y'abarokore ndabingize tutize umusaraba mumenye iby'imbabazi za Yesu abantu bo n'abantu abantu n'abantu umuntu akwica uruhagaze umuntu akuvuga nabi muri kumwe ntacyo mupfa umuntu akurwanya muhuriye mu murimo wa Kristo abantu n'abantu ariko urukundo rwa Kristo Birigaramu yararirimbye aravuga ngo rusumba ukwezi rugasumba izuba aravuga ngo nikuzimu ruramanuka rukagerayo Hana yagiye ataka kandi ko kwababaye ajya gusenga Hana yasirikiriye ishiro inshuro nyinshi habwira Imana ngo mara umubabaro umwana kugeza ubwo umugabo werukana amugirira imbabazi aramwesikoroka aramubwira ngo ntuzasubireyo bifate ko nkurutira abahungu barindwi amurutira abahungu barindwi hanyuma agacyura Penina Hana birebye aravuga ati ninjye ufite umubabaro wo ku mutima ndahatiriza Imana izanyumva asubira ishiro agezeyo ejo narabibabwiye nimusenga munye musenga kenshi mufite intego ntabwo nshobora kuba muri niba turenda afite icyifuzo ndi gusengera subwo mwantuze ibiganza bukavuga ngo Uwiteka nyumvire nukuri Imana inyumve Imana ibahe umugisha Imana ishimwe Hana ageze ishiro yinjira aho umutambyi atambira amakosa atabaho uretse na Hana nta mugore wari wemere kuhinjira uretse n'umugore nta wundi mugabo utari umutambyi wari wemerewe kujyayo ariko Hana sanze Eli adahari Hana aravuga ngo nubundi urwo napfuye rurahagije n'ingwangwe mu biganza by'Imana aratambuka yegera imbere abona nta muhanuzi uri uhari nta muhanuzi uhari kandi hari igicaniro cy'Uwiteka Hana arebye abona icyuho mu rusengero rw'Imana aravuga ngo nta mutambyi ufite nta muhanuzi ufite aravuga ngo hari icyo dusangiye nanjye ndi ingumba simfite umwana aravuga ngo ariko hari uburyo twabikora twese tukoroherwa wampaye umwana wamara kumuma ngakira ubugumba nanjye nkamugusubiza ukamwuzuza umwuka nawe ukabona umuhanuzi Imana yumvise ibyikora ibifite mu inyungu iravuga ati Hana we ndabisohoze Hana Eli yaraje asanga umugore ari gusenga hari injyana mujya musoma muri Zaburi iyitwa gititi injyana yo mu gituza injyana yo mu gituza ni uguhinda iyo ni injyana yo mu gituza ikoreshwa n'abaririmbyi badashaka kumvikanisha amagambo y'indirimbo zabo mu banyamahanga niyo njyana Abisiraheli bakoreshaga muri Babuloni bakaririmba batyo bo bakaba bazi ibyo bari kuvuga ariko kugira ngo abanyamahanga batumva kuramya no guhimbaza kw'Imana yabo y'i Yerusalemu bakavuga ngo ntimugategera amatwi ibyacu kandi muzira
Oh, hakaba n'injyana yitwa giti yo kunyeganyeza umunwa gusa. Abarokore benshi bajya bayikoresha mu butayu, akakunyuraho yikoreye ibuye cyangwa Bibiliya, ariko genda agira atya. Umunwa wonyine. Hana yumvisha imirindi ya Eli, agabanya ijwi, asenga akoresha umunwa. Erega gusenga bisaba kuba uri connecte n'Imana gusa. Bisaba kuba uri connecte n'Imana. Nta hantu umuntu adasengera Imana ngo Imana ibure kumwumva. Imana ishimwe. Hana yumvisha ibirenge bya Eli, agabanya ijwi, anyeganyeza umunwa. Eli amurebye aravuga ngo nta mupfapfa wakinjira ahangaha. Iyi ni vino yasinze uyu mugore yanyweye. Aramubwira ngo uzageza ryari isindwe ryawe. Ubundi iyo umuntu ari umunyamibabaro mu bantu ahinduka igishungero, arashungerwa. Iyo umuntu afite imibabaro arashungerwa. Salomo yarabivuze mu gitabo cy'imigani, aravuga ngo mu maso y'abavandimwe ngo umukene ajya ahinyurwa, no muri benshi yavuze ntiyumvwa, ari umunyamibabaro. Ariko kubw'urukundo rw'Imana, wa muntu abantu bose bahinyura, umwe abantu bose bima amatwi, Imana ishimwe, kubw'urukundo rwa Kristo Imana iramwumva. Kandi umuntu abantu benshi bavuyeho niwe Imana yegera cyane. Imana yegera umuntu abandi baretse. Eli aramureba aravuga ngo iyi ni inzoga, uzageza ryari? Hana aramureba aramubwira ngo ntabwo ari isindwe, ni umubabaro w'ibyo natakiraga Uwiteka, n'agahinda nifitiye mu mutima. Nibutse ijambo ry'Imana. Imana yabwiye Abisiraheli bari muri Egiputa, yarababwiye ngo numvise kurira, numva no gutaka kwanyu, numvishe no kuniha, munihishwa n'ababakoresha uburetwa. Ravuga ngo ariko kuko nibutse isezerano nagiranye na sogokuruza wanyu Aburahamu, ndabacyuye mbavanye mu bunyage. Imana iravuga ngo nimukenyere mutahe. Shuti z'umusaraba, urukundo rw'Imana rutuma Imana yumva mu mabanga y'umutima, mu cyumba cyawe kidasurwa n'abo mubana, mu cyumba cyo mu ibanga ryawe utabwira inshuti n'umuhanuzi atajya yerekwa. Imana igusure, ikanda kandi imvune n'inguma zirimo. Imana ikomore kubw'urukundo rw'Imana. Nshuti z'umusaraba, nta kindi kintu kivura umubabaro uretse urukundo. Abarokore twananiwe kuruhana kubera ko twese natwe twigirira ibikomere, buri muntu arwana n'ibye. Ariko ndagira ngo mbabwire ko Yesu agira affection kandi ajya yitanga. Oh, Yesu atanga urukundo we, ajya atanga urukundo we. Yabyukiye ku iriba, twabitangireho iri jambo. Ageze ku iriba, agezeyo nko mu masaa sita ku manywa, maraya wahejwe utavugishwa, maraya abandi bima amaso atakwitaho, aricara aramuganiriza, aramubwira ngo nyihere amazi yo kunywa. Maraya hakura ubuhamya, nimusoma uyu niwe muntu wakijijwe uwo munsi, anabwiriza uwo munsi abantu baza ari benshi. Musome Matayo 5 Bibiliya iravuga ngo abonye abantu benshi azamuka umusozi. Aba benshi bari bazanywe na maraya ibabwiye ngo nabonye Mesiya, nahuye na Kirisito, nimuze mbabwire aho ari. Abagejeje ku iriba aravuga ati nguyu njye namuvumbuye n'umuhanuzi. Ageze hejuru aravuga ngo najyaga njya ku iriba ry'iyi si, naba mfite inyota nyinshi, amazi agakama ngiye kuyanywa. Aravuga ngo ariko namubonye Yesu ndahumuka ndanyurwa. Imana ishimwe. Aravuga ngo niwe musa mbonyemo amahoro nifuzaga. Imana ibahera amahoro muri Kristo Yesu, Imana ibahera urukundo muri Kristo Yesu, Imana ibanezereze muri Kristo Yesu, ikomorere inguma muri Kristo Yesu. Aho bagutaya gutore, ibiganza bya Kristo bikwakire. Imana ishimwe. Maze kwakira agakiza, nagize igikomere cy'abakirisito dusangiye ukwemera. Ariko ibyo ari byo byose, ntitwari dusangiye impinduka zo muri Kristo. Bari abizera, ari abayobozi mu itorero iri ryacu. Hanyuma najya gusenga, nagera mu rugo bikaba ibibazo na mama, kuko ntitwemeranya. Iyo myuka ibiri ntikorana, gusenga n'ibindi ntibiri buze gukorana. Agataka ati ndapfuye, ntavuze, ntacyo nkoze. Abapantekote duturanye bamwe b'abayobozi, umwe ahita ashyiraho umwanzuro, aravuga ngo ujye utaha saa 11,
numara kugera mu buriri agufungirane yongera gufungurire mu gitondo umva umwanzuro undarangije arambira ngo ntuzongere kujya gusenga niba ari byo bimubangamira uwo ni umukirisi turi kubimbwira bigeraho ahantu dusengera duterwa n'abantu baratubwira ngo ntimuzongere gusubira mu masengesho nitudasubira yo tujye heye nibura ntutweretse aho dusengera ngo hoya ngo hano nukuyoba none se ko twayobye watuyoboye neza tukamenya umurongo ngenderwaho ntitwari tuzi gucurikura bibiri y'umurongo n'igice ntitwari tuzi kubitandukanya kuvuga ngo dusome igice cya mbere cyangwa umurongo wa mbere ntitwari tuzi kubitandukanya ariko aho kugira ngo tuyoborwe n'umuntu nibura umwe muri bo twabanyuragaho ngo dore abasazi ni ukuri kandi ari abizera dusangiye kwizera igihe kimwe haje umugabo witwa Samuel ubana n'ubumuga bwo kutabona niwe wavuze ngo agahungu kicaye ku ntebe y'inyuma hariya twari mu giterane aravuga ngo nigahaguruke nkabwire ndavuga ntibimpagurutse aravuga ngo wowe wambaye umupira w'umutuku ndavuga nabakwegeye urabivuze arabikubwiye avuga ibyifuzo nari nakize ku gapapuro urukundo Imana idukunda rutuma isura n'amabanga yo mu mutima wacu haleluya rutuma isura n'amabanga yo mu mutima ireba agapapuro nanditse aragasoma arakambwira ngenda mpfukamye mugeze imbere arambwira ngo Uwiteka aravuze ngo ejo uzabatizwe mwageze ngo byarangoye njyewe ntabwo byagoranye narabatijwe bukeye ntanga ubuhamya ntangira kubwiriza nabwiriza ati ceceka nina kugeza n'uyu munsi akanyundo kambwira ngo ceceka karacyacecekesha ariko namaze kugira ubwenge ntabwo nzaceceka iwabo w'abatabishaka ariko aho babishaka njyeyo je m'en fous ntacyo bintwaye ubu butumwa nta zindi nyungu aniseti mbutegerejemo uretse ubugingo buhoraho n'ingororano zibonerwa muri Kristo Yesu ndababwiza ukuri ko ari ntazo nta nyungu zituma nakserera imodokari kuva ikinyinya mu gitondo nkaza mu gatenga nirukanga ntazihari rero urukundo rwa Kristo nirwo ruduhata niko ijambo ry'Imana ritubwira ruratuhata turaceceka ngo ntituvuge iby'ubuntu twagiriwe tukumva urukundo rusabize ruratuhata kuvuga iby'imbabazi n'amahoro tubonera mu maraso y'umwami wacu Yesu Kristo haleluya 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 Imana ishimwe bene twarakubiswe dukubitwa n'abarokore dusangiye kwizera kandi turi kuzira gusenga nibukiranyaga na mwene data ku mugoroba abantu batatu badusuraga mu cyumba cy'amasengesho ahantu twasengeraga aho kugira ngo batubwirize ubutumwa bwiza nta bantu b'abagabo n'umubyeyi urimo arabona ko turi abana yego cyari icyumba kigali akabumbura bibiriki iri jambo sinjya ryibagirwa yaribumburiraga gutuka abizera buri munsi akabumbura bibiri akavuga ati dusoma ijambo ry'Imana uti Uwiteka azahana abantu bibumbiye hamwe nk'inzoga y'itende azabashakisha imuri kwa cinara Yesu Mana nyagasani we ubwo kuko turi gusenga kandi batashaka ko dusengera aho turi gusengera tubaha inzoga y'itende utazabahanira hamwe zashakisha imuri abantu b'i Yerusalemu arabivuga akabidevelopa ukajya ko nukabona undi nawe arahagurutse agahita asoma na boti bamwakuruza bibuti ibigabo by'ibigoryi bibiri biriyiriza tugahora muri izo ntambara kubwo kutamenya urukundo rwa Kristo ariko Imana ireba impaka ziri mu bantu nihute nsenge dusomye urwandiko rwandikiwe Abefeso Efeso birasobanuye ngo ni abanyagikundiro abantu beza abantu bakunzwe n'Imana batewe n'ubutumwa bubi baterwa n'abagabo babiri umwe yitwaga Seretusi undi yitwa Nikola akora itsinda rigari amaze gukora itsinda rigari atangira kubwiriza abantu ngo Yesu yarabirangije byose byarashize nimurekeraho kwiyiriza ubusa mubabaza umubiri Yesu n'uw'umwuka arababwira ngo yarabirangije nimunywe ku nzoga impamvu atayinyweye nuko Yesu ari uw'umwuka aravuga ngo Yesu yarabirangije impamvu atashatse cyangwa ngo nasambane nuko Yesu ari uw'umwuka byose arabidevelopa aravuga ngo ariko muri mwebwe umwuka atuye mu mubiri umubiri nawo nimuwukoresha ibyawo abantu badukana inyigisho mbi zitabamo urukundo rw'Imana abakizwa bo muri Efeso barikanga
bikanze batangira kurwanya abapagani b'abanya Efeso bakoresheje intwaro n'inkota, bahagarara mu muryango muri Efeso, ingumi zirakubita, abantu barenganirijwe ubutumwa bwa Kristo, abanikora bakubita abakirisito. Imana irebyeho n'abakristo bo muri Efeso barihanganye, iravuga ngo hari icyo mbashimira, mwihanganiye kugeragezwa muzira izina ryanjye, iravuga ngo icyo ndakibashimiye, mwarakubiswe muri ihangana, icyo ndakibashimiye, mwazize izina ryanjye, murakomeza murakomera. Efeso we, muhabwe umugisha, icyo ndakibashimiye. Abefeso hari kimwe cya kabiri bashimiwe, ngo bagenzuye abantu biyita Abayuda, bavuga ngo turabaragwa, twarazwe isezerano rya sogokuruza Aburahamu, babarebye babona ntibitwara nk'ababurahamu. Abanyayefeso baravuga ngo ntituzagenda gutyo, ingendo yacu tuyikomora ku mwami Yesu. Imana iravuga ngo vara, icyo nacyo ndakibashimiye. Ubwo mudashaka kugenda nk'indyarya, ako nako nkabahereye umugisha. Efeso yongera kurobanura abigisha b'ibinyoma. Uyu munsi ni iki gitumye mbabwiriza iri jambo? Tugeze mu bihe abantu bari kujya impaka. Ngira cano ya YouTube yitwa Ijwi ry'Umukanguzi, nyinyuzaho ijambo ry'Imana, nkunda gukoreraho ibi biganiro. Abantu bageze mu gihe cy'impaka, abantu bagiye kuba confused, bagiye kugira urujijo kuri Kristo. Ariko mwebwe mugumwe kuwo mwamenye utaragirwa impaka nonaha. Kubera iki? Bamwe bagiye kuvuga ahantu Yesu avuka byaratangiye, bagiye gukonfuzinga abantu batubwira ko ari Umunyafurika, abandi bagiye kuvuga imirimo yakoze itanditswe muri Bibiliya, abandi ibi ndabyerura ntabwo mbivuga mbigize ubwiru kuko isi irihuta, nitubiceceka muzabibwirwa n'ababivuga nabi. Abandi barabwiriza bakavuga ngo Yesu yarabyaye azana umugore arashaka. Njyewe narababwiye nti niba ari urubyaro rwa mbere muri Kristo Yesu, nanjye ndi imfura mu babyawe nawe. Kuko ibise by'inyabihanga Yesu yihangana mu mibabaro ye, nanjye naturutse amazi avanze n'amaraso, nanjye nogejwe nabyo, ndi urubyaro, urundi rubyaro tabyarwa n'amaraso ya Kristo. Nshuti z'umusaraba, nimurwumva muzamenye ko bababeshya. Pawulo yarabivuze ngo nimubona urwandiko niyo rwaba rukeka ko ruturutse kuri twebwe, ngo ruhinyuze ibyo twababwiye mbere, muzamenye ko atari ibyo abidaturutse ku Mana, ngo ibyo ntimuzabyemere. None uyu munsi bari kuvuga ngo Yesu ntabwo ari umuzungu, ni umwirabura. Mureke mbabaze, byaba bimaze icyo abaye umuzungu cyangwa umwirabura? Ntacyo bimaze. Inyigisho zarageze zikubita Abefeso, Abefeso baracanganyukirwa. Umwe muri bo aravuga ngo noneho kugira ngo barekeraho kutuvangira, nimuhagarare mu marembo. Umwe afata umupanga, undi afata icyuma, undi ingumi, undi giti, undi umuhini, abandi mukuru amarakarete. Abo tudahuje ukwizera ntibazongere kwinjira hano. Abahungu bahagarara mu marembo yo muri Efeso. Pawulo amenye iby'intambara bahuye nazo, arabandikira aravuga ngo mu makuba n'imibabaro mwahuye nabyo mwirwanyeho mute? Baravuga uti Pawulo ihorere, twatoranyije abasore b'ibizigira muri twebwe bahagarara mu muryango, sangegera z'insese zindi zikinjira iwacu. Pawulo arabwa ati murwanye mu mubiri, arabwa ati reka da, ntabwo dukirana nabo. Yabivuze mu gice cya gatandatu, arabwa ngo ntidukirana n'abambaye inyama n'amaraso, aravuga ngo dukirana n'imyuka mibi ahantu ho mu ijuru. Abantu bajya batinya kuvuga mu ijuru, n'ijuru ryabagamo ibirori Satani yari ayoboye, ryabagamo kuramya no guhimbaza yigumuye, risigaraho imyuka mibi. Ntabwo iri juru rikorerwamo n'Imana. Nimusoma Bibiliya iravuga ngo imyuka mibi yavaga ku Uwiteka ngo igatera haba. Ntabwo ari Imana, ni uko Imana yakingurutse ikura igikingira habu imyuka mibi iramwataka, bavuga ko ivuye ku ijuru, ariko si Imana ko mutera igiriye imyuka, ni uko yakuyeho protection ahabaterwa nayo. Baravuga ngo ni Imana ibigizemo uruhare, kandi koko nyine ni Imana yari ibigizemo uruhare ko yakuyeho icyamukingiraga. Nshuti z'umusaraba, Pawulo abimenye arababwira ngo bene data bakundwa, aravuga ngo nimwambare intwaro zose z'Imana. Yemwe nimwihangane, nimusome ijambo ry'Imana, nimukundane. Yemwe nimugire kwizera, yemwe nimugire ukuri, mugire agakiza. Arazidevelopa aravuga ngo mwambare intwaro zose z'Imana, kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani, kandi murangije byose. Imana ishimwe, Imana ishimwe.
aravuga ngo ndabasengera uko bwije ndashoje mbasabira ku Mana Data ngo Imana ibahishurire ikigero cy'urukundo rwayo uko rumenwa Imana irubahishurire aravuga ngo Imana ibahishurire urukundo dusengere hafi ntabwo twabikamura ngo bishire iminota ya niba ture ni gutya ibingana ndagira ngo dusengere mu rukundo rwa Kristo urukundo rwa Kristo Imana igukunda urwaye yewe igukunda wanakiraniwe ikagukundira kuguha imbabazi urumva umutima wawe waviva urukundo rw'Imana niba uhaguruka niba upfukama simbizi ariko ndagira ngo tubwire Imana isohoze iby'urukundo rwayo kuri wowe yaduhaye Kristo yongere ikore mu ipaki y'ibyitunze yongere kugabire kubwo urukundo rw'Imana Imana iguha impano zayo kubwo urukundo rw'Imana iguhe kwihangana kubwo urukundo rw'Imana iguhe gukomera kubwo urukundo rw'Imana ikuvura indwara kubwo urukundo rw'Imana igukiza abagome kubwo urukundo rw'Imana iguhagarareho kubwo urukundo rw'Imana ikurengere uru rukundo rw'Imana ntirugira ikindi rwitaho rwita ku Imana ari urukundo gusa Kandu kwikunda umwana wayo jeni kwikunda ndakwereye narumugome nukwema yasu wambambirwe ku musaraba niba byashoboka kupfukama wapfukama tugasenga niba Yesu yacunguje amaraso natwe turimo nubwo iminsi yahindutse ijoro rikaba ryishimye ariko urukundo rwa Kristo ruracyari umucyo mbabazi za Kristo ziracyariho mbabazi za Kristo ziracyariho Mana turagushimiye wadukundiye muri Kristo Yesu uraduhamagara uratwiyegereza wadukijije isoni z'ibyaha udukura no mu rupfu rwabyo udukura w'icyasha cy'imihango udukiza ingoyi z'amategeko urangije udukenyeza agakiza kawe utwambika gukiranuka udusiga kurabagirana umucyo w'Imana uratugaragarira izina ryawe nirishimwe None uyu mwanya uko wamenye imibabaro y'Abisirayeli muri Egiputa n'abari kumenya n'imibabaro y'Abanyarwanda muri Kristo Yesu umuntu wese upfukamishijwe no kukwambaza kuko kwayo gutabara kumugereho ujye ugira mwami nyagora ku ngoma ibisimbura ibindi ubwira igihe kuvaho kikavaho uyu ni umwanya turi muri nibature ntabwo igitondo kigeze gisigana n'ijoro ijoro ryari ribizi ko rigomba kwegerayo igitondo kikaza uko wategetse ibihe ngo nibinyuranye n'abari kubitegeka no ku buzima amarira nyurane n'ibitwenge umunezero nawo wongera unyurane n'umubabaro mu izina rya Yesu Kristo aho twaburiye abantu twabonere Mesiya aho twaburiye ubutabazi twabonere ibiganza by'Imana ineza y'Uwiteka nigaragare Imana isohoze amahoro wabwiye Nahumu amagambo akomeye uramubwira ngo dore amaguru yuzanye inkuru nziza akamamaza iby'amahoro uramubwira ngo dore ngaya ageze ku mpinga z'imisozi icyo gihe yari ari ku mpinga z'imisozi ariko uyu munsi Kristo yatugezemo Kristo yageze iwacu Kristo atuye muri twebwe wabwiye Abisirayeli ngo nimuremererwa n'isanduka y'isezerano ngo ntimukagere mu makuba mutayibanje imbere iyo n'isanduka y'isezerano none uyu munsi nidutwaye isanduka ubwo dufite ubuzima bwa Kristo urukundo rwa Kristo rurahagije kuri twe uyu munsi nidukeneye inkoni ya Mose dukeneye ubutware bwawe none korana natwe udukiza indwara uyu ni umunsi wa gatandatu ni umunsi usoza icyumweru cya nibature mwamenya guhora ku ngoma reka tuwutunde mu imiba kimwe Rusi yatunze ageze mu kwa Bowasi natwe twageze mu kwa Kristo ntituri buhumbe nk'abasaruye inyuma y'abanyamwaka ahubwo mu kwa Kristo birese reka dutunde imiba umuntu wahereye ku wa mbere akageza uyu mwanya nikorera imiba
mutima we nugira ihumure mubiri we nukire byiringiro bimugarukemo nikorera imiba nibikorera imiba nibikorera imiba nibikorera imiba dusenge abantu badukurikiranye online abantu badukurikiranye online nibikorera imiba nibabone gutabarwa n'Imana nibabone kugenderwa na Kristo kugira ngo kuboko kumukiza gutanga ihumure tubisenze ku rw'urukundo rwa ruhebuje byose none niteka ryose mucunguzi wacu amen mane bahumugisha amen ijwi ry'umukanguzi